Ndakwiye ko byaba ikibazo cyo umugore yabakora amafaranga menshi kurusha umugabo. Aya. Ibyo ngibyo byo ngize shaba na mubona. Imana izamumpe ukorera menshi. Wabugize amahirwe. Ndama ngize shaba. Niko gusuzugurwa kwawe rero. Ubwo ni bwa buturage ni bwa bukene bwo mu mutwe. Kwako urumwa umugore ngara gusuzugurwa ngo ukahembwa cyane. Hari ibintu kera bajyaga bavuga. Hari ikintu kera bajyaga bavuga. Nahura n'umukobwa undusha amafaranga. Ufite ukorera menshi. Ubusi yagusuzugura. Ariko nsuzuguye gute? Mana ikirere nicyo kintu gihenda byonyine bakubwira ngo byonyine ntuza satellite isa isegonda amafaranga itwara umugore afite ikirere metero kari jana imbere y'umugabo bari umugore mbe na mbere bira bihembo bifatanwa hari bihembo bitanabaho byateguye ngo n'umunyarwanda bihabwa abanyarwanda ibibaho kubera yuko iyo turebye neza muri Kenya wanyereka nk'igitangaza makuru cyabyanditseho icyo nacyo mfite yatangirwaga mu Rwanda icyo nacyo nzi pe harya ko wabonaga bajya kuri stage wigeze unyereka amafoto y'abantu bari baje muri sale benshi wenda baje kureba uburyo batizitanga wigeze kubona red carpet wenda ubanga abantu bari baciye kuri red nta gihembo abantu badaca kuri red carpet bro M Irene ni umwe mu bantu bavuye muri industry nyarwanda bakaba bagiye neza Wow. Batavuzweho ibibazo byerekana imico mibi sibyo ubusukama nta busukama ntabwo ni umuntu wagerageje gufasha abantu benshi cyane duhereye kuri Dorcas Vestina tukajya kuri Rutambi niyo Bosco n'abantu benshi noneho niyo Bosco buriya ibi bintu byiwe ubona yuko harimo n'Imana sibyo impamvu urabona ko amaze gupfusha mama we mu minsi ishize buriya ni nk'Imana iba yavuze ati Reka ubanze usezere mama wawe umuherekeze neza noneho ubundi nawe nkuhindura amateka nkuhindura amateka urumva yuko M Irene ubundi ibintu bye byagendanye n'umugisha kandi burya mana umugisha uva mu gukora uriya muniga yarakoze yarakoze Yes, reka nanjye mbasuzanze mbifurize gukomeza kugwa neza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse mbabwira ngo mukomeze mugubwe neza mu muri ndetse mbabwira ko turi mu minsi ijana yo kwibuka abacu bajeje genocide yakorewe abatutsi muri mata igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane mbabwira ngo dukomeze twibuke tuniyubaka aka kanya niciranye n'inshuti zanjye cyangwa se abanyamakuru bagenzi banjye nshaka kugira ngo tuze kuganira kuri topic zitandukanye ndetse tunayibera hamwe ibyo nakwita ngo ni analyse ndi kumwe na Big Man ndetse ndi kumwe na Krizo mugenzi we aho mbaye ikaze Big Man umeze neza ya mayi meze neza biragenda ntarebe cyo kiri mvura yo rigo umukanya karagoye ya tumeze neza ariko imvura buriya ni umugisha buriya muri rusange yego imvura ni umugisha usibye ko turi no mu gihe cyo kwa kane gihe cyo kwa kane imvura ibihari ari nyinshi ntabwo ari igitangaza igitangaza ni uko imvura itagwa ya ariko byo byose burana n'abahinzi baba bakeneye kugira ngo beze bya birayi tubibone byo guhenda umuceri ngo wahenzeho n'amavuta abantu barya ifiriti arega n'amafiriti si meza amafiriti ntabwo ari meza mwirire ibiryo gakondo geretse ku bishyimbo amateke ibikoro ariko se ubundi why not tutave mu biryo by'abazungu tugatangira kurya ibiryo byacu ariko uzi nk'ubu ngubu ugiye ugasanga umuceri wenda umuceri ko no mu Rwanda barawukora kuko umuceri buriya si ubwo uzi why ari sinzi ikibazo kiri mu Rwanda cyane cyane mu buhinzi birabona ufata igihe kirekire kugira ngo wawuhinge yego uragoye ariko baje kumva umuceri wabuzi kandi mu Rwanda bahinga umuceri mu Rwanda dufite ubutaka butoya ntabwo waduhaza ariko se ni irihe duka wagiyemo ukavuga ngo uyu muceri ni umunyarwanda sibo wita kigori ngira ngo umunyarwanda kigori ariko bavuze yuko ngo sibyo umutanzaniya ngo iyindi mwayiri yangira hari nta kibazo pakisitani ejo wundi ari umuceri wundi sinzi umujama
wa utugurishije mu rugo ngo niba ari umuhinde niba uruwahe bro uryoshye byatari umuceri urimo uvuga ukunda urabyimba kandi urahenda n'umuhinde abantu bafite abana nk'umunani ni cyatanu uwo ngo niwe nimukira kwa uduhaye cyatanu shaje ubundi nago ejo bundi naguze ya Tanzania cyimi Tanzania cyo ibi biratanu arya je ubundi umfuka ejo bundi ari 43 ubundi 45 none ngo yabaye 55 Eka twihangane ibyo biciro buriya ushaka gusanga ejo wundi ndabishyize wenda byamaza wenda gusubira hasi uyu munsi naje kugira ngo tuganire ku nsanganyamatsiko cyangwa se kuri topic zirimo ejo wundi nigeze kumva saga y'umuntu witwa Jihad uyu munsi ufite cano cyangwa se ufite igitangazamakuru arimo gukoreraho ndetse avuga yuko yibasiye witwa Buryohe ndetse byaje no kuba inkuru ndende uyu munsi byitwa ko yamaze kuba ngo niba yageze no muri ribu nuko nabyumvishe ariko buryo naje kumva yuko ngo yamuhaye imbabazi ariko Jihad avuga yuko atigeze amusaba imbabazi ndetse avuga ko atazamusaba imbabazi wabyumvishe gute ku giti cyawe ni content ni content buryo yakoze kuri Jihad ibiganiro bigera nko mu 10 sibyo nkeka ko uri bujye kurega umuntu ntago akije kujya gukorana ibiganiro none subu ko twabonye ko fata ku mavuta yatsinze no puja wari wa mureze wigeze ubona fata ku mavuta akora n'ikiganiro kimwe avuga ngo bagiye kondera ntabwo biriya navuga ko ni bya irasaga yamubiri successful kuri channel ye byararebwe undi nawe akomeza kumbwira tuzaba zutazana ukomeza no kumenyera nyine reka mani reka ribu nta kintu turajya wose wamugana ribu ifite ibibazo bibye bisha abantu inka bayibaze ngo hagize iki none ngo wajemo ngo nanjye ngo navuze ngo hagize iki waya birabyo nge namuhamagaye no mu kiganiro yo muzarambwa ngo yarareze ariko yarabeshyaga se yabeshyaga zore yarabeshyaga kuva no ku munsi wa mbere twari nabivuze ngo ntakuntu ushobora kurega umuntu ubundi ngo wowe nurangiza ku giti cyawe uvuge ngo uyu muntu ngazaze mu akazi none se numara kumurega bamuhemba ngo ndayakuba kabiri nzayakuba kabiri ahubwo ngaho ni na byiza ariko ni content nziza ya kuko burya nk'ubu tugeranye ikibazo ndetse ko ntabikora ariko ugasanga niriwe kuri YouTube mvuga ndakurega we mvuye muri ripo we baragufunga abantu babe babateye attention bareba nabona bigiye gukendera nkahita mvuga ati namabariye kurebye Jihad ntabwo yigeze avugana nabo gusa ariko njye uko byarangiye niko nabikunze kurusha birangira habayeho ibintu by'amategeko aya hari igihe rege tujya kurikinisha utazi yuko ugapfa kurwega nk'umuntu utazi ko ari icyaha kuko ari bita acakirwa aya kubona bahise bamubwira ati ngaho ngo tugende ariko uzi itegeko bavuga ngo rirusha ibuye kuremera rirabuye rero uzagenda uterura ibuye uzahita uryumva none itegeko ryo ntuzaryitera ntabwo warishyigura uzariterura ntabwo warishyigura itegeko rizaza rikubwira ati muhire injira mu modoka bite winjira winjire mu modoka muhire ubushobozi ubwo uzahita ruka muhire jya kuri kunyara kuri toilette amasaha yo kunyara yageze yagenda unyare bro amasaha yo kurya yageze igihe cyo kurya cya iryo ni bya bintu by'agacupa byawe rekare ya buri kanya wape uranakwibagirwa yo ese ngewe ikintu nibajije kandi abantu bagiye bakumuzaho bari bajije ngo ese kuko birakwiye ko zino case zacu twe dukora nk'aba YouTubers cyangwa se abantu duhora kuri zino mbuga nyina nkoranyambaga waho kugira ngo ufate ibintu byawe biri private cyangwa se biri ku giti cyawe biri privé ubishyiramo undi muntu uzanyemo n'abafamiye kuko biri ibintu birakwiye cyanjye nta muntu urabizanamo abizanyemo ibaze nk'aho bagufasha bakavuga ngo bagiye kuzana na famiye zawe zo muri cyacyaro kiwanje cyo cyaba ari ikibazo yabyihanganira oya ntabwo nabya ngenda nirirwa mbivuga ntabwo umuntu uzabona nagiye kuvuga mama we muzabona nagiye kuvuga igihe cyari ibiki sibyo biragoye ariko muhire nimba nicaye hano niba ufite papa sinzi nkabona nka papa wawe niba umufite araje ahambwa ati umwana wanjye yananiye ndashaka ko dukora ikiganiro nzamwicaza nguhamagare
Iyo ni ya kesi yakubaye ugunuza wa akura mugore wa yako. Uhamagare oya birabyo birabyo. Bura bose bari barimo. Birase bose bose bari bari muri showbiz. Bega bura man. Buriya nge iyo nyirubwitare wa mpaye ikiganiro ngenda gikora. Ikintu kugenda ngo yambwiye ngo ndandika. Oya. Cyangwa se ugiye kumupaparaza atabishaka. Ugiye kumupaparaza atabishaka. Oya ariko nyirubwite naza kambira. Cyangwa se ukaza ukavuga ibintu ubundi ubundi muhire. Ntaza nkavuga ngo muhire buriya umugore we amuci nyuma yirirwa. Oya. Oya n'urugero nyine ahari. Oya ngaho mba ndengeri. Ariko umugore wawe mamagaye ati big man ndagushaka nkagenda. Habaye iki? Muhirirwa nchinyuma mita nkuhamagara bro kuri kore yawe muhindi kumwe na madamu wawe iyo utamfashe rero umucinyuma iyo utamfashe rero mene miceri uko bigenda none so wabigenza gute ari oya ibintu bya family mari ntago ari ngombwa ibintu bya family ari imihanda twirirwa oya kwataka umuntu muri family kwataka umuntu muri family ntaho bihuriye na showbiz urumva yuko hari umuji wambwiye sinzi nkuru nari nako kubera yuko baramamagaye kubera yuko aho ngaho umuntu abakoze ku ntege nke zawe no ku ntege nke z'umuryango wawe nge umuntu yaramamagaye ori hari angle nyinshi ushobora gucamo ushingiye ku bikorwa umuntu yakoze ukaba wamwexposa nimba ushaka kumwexposa nge yaramamagara ambwira ngo harya mu rugo saha ngaha ndavuga ubusoro siko ntahaze mita ndakanda mugati urashaka kugirira nabi saba vandimwe banje batuye ngira uko nahise nyine nahise mbigira grave urushaka kubica se urashaka kuba imfashanyo ngo nimero za brother se muvugane akurangira ugende musurane nkubwo urabariza mu rugo kugira ngo bigende gute wonye nagira ngo nkwereke ko maze uhamari shitize uze njye kuguha isambu ko mu rugo zihari ya gwerwo ngubwo nambwe bro uje umuntu w'umugabo nyine urije kumbwira ngo mu rugo ikayonze wacu ndahazi bikubimfasha iki kari mu rugo se ubundi reko cyawe buriya rero hari ikintu abantu batazi uwo muntu ugiye kujya kwipasa cyangwa se navuga gukiniraho mbere na mbere n'ubwo zina amateka ye n'ubwo zingo no mu rumese bura nicyo kiba kinatangaje urakumva ngo bavuga ni ngo big man afite brother we ugaho ukajya kumuki ntuzi amateka ye ntuzi iki oya byo ariko ikintu cya famiye cyo oya na man tujye tureka ariko nagare na byiza use muye wakishimira ko umurerwa agutuka kuri mama wawe rero gagere cyane man ya ya Tete dushira makanya bupfura. Nari wena nago wamenya. Gusa ku mafamiye ari muri showbiz yo. Mafamiye ari muri showbiz yo. Yo hari igihe ndabaye nakoze. Kuba navuga ngo harya ni bande. Mujyoro muyango na kimenye. Ninde umuntu utabazi mwana. Bajya bakuri biga ama live turabazi. Bafite n'ibiganiro bafite n'ibiganiro banakora. Bafite n'ibiganiro bakora ariko byababaje kubona nk'umuntu witwarira imodoka. Cyangwa se umuntu w'umunyamakuru uri muri showbiz hano ugiye kuri kujya gushakisha umugore we aya bamushakisha se ngo bigende gute birakwiye ko byaba ikibazo cy'umugore yabakorera amafaranga menshi kurusha umugabo aya ubwo ngizisha abana bamubona Imana izamumpe ukorera menshi abugize amahirwe ndaba ngizisha aba niko gusuzugurwa kwawe rero ubwo ni bwa buturage ni bwa bukene bwo mu mutwe kuko urumva ngo umugore ngara gusuzugwa ngo ukaye mbwa cyane hari ibintu kera bajyaga bavuga hari ikintu kera bajyaga bavuga nahura n'umukobwa undusha amafaranga ufite ukorera menshi si yagusuzugura ariko nsuzuguye gute izi niba nakiza winjiza ubwo muzahuza gute kandi ubwo ni ukuvuga yuko umugabo nawe ushatse umugore urusha amafaranga amusuzugura amusuzugura ushatse kwako na ubwo nawe washaka umugore urusha amafaranga kugira ngo uzamusuzugure kugira ngo uzamusuzugure buriya niyo umugore yaba afite ikirere nicyo kintu gihenda mana ikirere nicyo kintu gihenda byonyine bakubwira ngo byonyine ntuza satellite isegonda amafaranga itwara umugore afite ikirere metero kari ijana imbere y'umugabo bari umugore mani rero se nk'ejo bundi wabonye ndi none se tuve nk'urugero umukuru w'abagore hari umumama wari ufite amapeti niba yitwa gute ufite amapeti watanze ikiganiro yavuze ati njyewe mukazi ndi umusirikare ariko mu rugo ndi umugore
yeah rega baravuga ati bana umugore bundi umugore nibuta mukubise umugore ntumubwire nabi umugore mukuzanya mu rugo n'umuntu gutwaye iki n'umuci nyuma nawe ibyo ngibyo ntabigukorera kuko bajya bavuga ngo ibyo udashaka yuko abandi bagukorera nawe nuka bikorera abandi undi umugore niyo yaba afite rukururana ijana ntacyo bimbwiye niyo yambwira ngo arashaka ngagiye konteza twara konteza ubugikuru nuko tubanye mu mahoro ndaguhamagara ndakubona ndagukenera ndakubona turaganira yamarumva nariwe abari ibyo bakinyi ba filime bavuye mu gihugu cya Kenya aho bagiye begukana ibihembo bitandukanye ndetse bageze mu Rwanda bavuga yuko icyitwa Karisimbi event cy'ikintu cyashyizwe mu majwi baba ngo kimukiye muri Kenya ari nabyo bintu byatumye bahabwa ibihembo bakabizana mu Rwanda kandi bose bagiye bazeza ko bagomba kubitwara kizo ho byumvishe gute bira bihembo bya mahadzi batwaye bari yakuru na bayoboke na bakoze mbere na mbere bira bihembo nabonye muhire wari uriyo kwakindege rwose giye kubakira kwakira ibihembo nari mari bira bihembo mbere na mbere bira bihembo bifata nka hari bihembo bitanabaho byateguye ngo n'umunyarwanda bihabwa abanyarwanda ibibaho kubera yuko iyo turebye neza muri Kenya wanyereka nk'igitangaza makuru cyabyanditseho icyo nacyo mfite yatangirwaga mu Rwanda icyo nacyo nzi pe nacyo nzi muri Kenya ni bamwe mu bantu baturenzeho cyane mu bintu bijyanye na showbiz social media za kimwe cyose baraturenze technology biki byose biri hejo iterambere harya ko babonaga bajya kuri stage wigeze unyereka amafoto y'abantu bari baje muri sale benshi wenda baje kureba uburyo zitanga wigeze kubona red carpet wenda uvuga ngo abantu bari bace kuri red nta gihembo abantu badaca kuri red carpet bro abantu bose baca kuri red carpet irajyo kujya imbere yenda njyewe umushuti wanjye yenda muyoboke hambabarire sibyo ese yaragikwiriye muyoboke ugereranyije baba butare bose baricaye hariya ugereranyije n'uwo bari bahanganye pe ibikorwa bya babutare na muyoboke nawe arabizi ko biri hejuru y'ibyo navuze yuko muyoboke niwe muha uwo mu manager mu Rwanda uruta abandi bose ufite amateka oya no naka kanya muyoboke umushinze ibintu byawe bigenda neza niwe muntu pe ushaka kurwanira ishyaka ibintu byawe bikaba successful mu Rwanda pe yenda ni Burundi nta umukurikira haruze Burundi nta manager mazi ariko manager tuhaze ariko ngo wandi twigeze gufungisha Bruce Melody ngo ari manager ese koko uwitwa Alexi Muyoboke yarakwiye kuba yafata igihe nka best manager West Africa urangije n'abantu bari bari ku mu guhangana nawe aya bro Babutare nabibwiye abantu Babutare ari mu ba manager beza bari muri Afurika kandi batavuga rero wenda muyoboke yari guhangana na Babutare bari guhangana ariko Babutare akagitwara ariko ibe koko bahangana ndeka akagitwara kuko hari igihe bajya bavuga ngo abantu bose uko ari hano barirukanka n'akana gato gafite imyaka umwe kakirukanka n'abantu bafite imyaka ijana yego yagomba kwigaragaza kuko ntago ari na ngombwa ko abantu bose bahangana uko bangana kuko muri Kenya hariyo manager mu Rwanda twamaze kubyemeranya ko ari Alexi Muyoboke muri Kenya muri Tanzania Babutare we turamuzi bro ari no mu ba manager beza bari muri Afurika tutagereye ariko big man ubundi Muyoboke sibyo tuvuga mu Rwanda Muyoboke na Babutare ubu ngubu ngiye nibyo bintu ngiye kuzajya ni interesaho cyane ibikorwa bya Muyoboke bimuvugira byaza hafi kuri wowe ni bihe ibya Babutare byaza hafi kuri wowe ni ibihe Muyoboke ibikorwa bye byose arabyubaka kabisenge kuko byubatse na kabisenge ni kabisenge ntago tubyemeranya se urebye mu Rwanda hafi ya bose yarabubatse ariko baza no gusenyuka ariko ushaka kuba atabigizemo uruhare oya we abisenya kutandukana na wa muhanzi bro ufashe umuhanzi umaze kumugeza umukore hit 10
muratandukanye ubwo busenye inzu yawe warumaze kuzuza baptare kugira ngo umwumve neza ubundi tuvuga Diamond ituvuga wasafi bro niba aratandukanye nago twize turumva nashize imyaka myinshi tuvuga wasafi sibyo ariko muyoboye curamureba social media Aban boys kwande byanze so nani China ni nabyanze iki byose kandi bose bamaze kugera ahantu bakoze hiti abashaki none mana yange gira connection z'abagandura mugabo muyobotse numwe mu bantu bagira connection z'abagande zimwe zitabaho akubwira byo nyine ati Bruce Melody twarwe yarambwaga ashaka gukorana nande na Eddie Kenzo mpamagara Eddie Kenzo Bruce Melody ashaka gukorana nawe Eddie Kenzo ati ndanye ndamufana atereka mbahuzo bahita bavugana agatava muri ti mujya amafite connection ubwo ikibazo gihari kucyatandukana nabo kandi avuga yuko amafaranga n'ubundi yaba agomba kuyakoresha bivuga ngo bashaka gusanga amafaranga yaba aba yashize ubundi manager mwiza ubundi manager mwiza nta nubwo ajya ashoramo amafaranga ye bravo akoresha amafaranga manager ubundi ariko mu muziki arashaka kwereka ariko mu muziki ko twabibonye yego aba manager ni baba bafite amafaranga baba yafite ariko Kristo araza akakwigira akakwigira manager itandukanye atandukanye mu investor araza akakwigira icyitwa pro akavuga ngo tugiye gukora indirimbo 10 izi ndirimbo 10 tuzabonamo ibitaramo 10 buri gitaramo kimwe ni miliyoni 5 ariko akaba yashoye agomba gushora manager ari utunashoramo kubera ko uzi mpamvu se dufashe nk'urugero muri Amerika urafata nka Rock Nation sibyo nyine ni mu muziki sibyo nibyo twireferaho nka Rock Nation ya Jay-Z ishobora kuba ifite abahanzi bari hana ba Megan benshi cyane batandukanye niwe bari under management abarusha n'amafaranga arashora muri amafaranga abashakira ibitaramo abagurishiriza imiziki noneho azabahembe ya oya sha mana umuhanzi utashimira muyoboke sha ya barwaye abahanzi bose ya managers ari umuntu utamushimira ya utamushimira ya baringaye n'ubu ngubu ariko East Africa wari mu kibazo ntago yageje East Africa eh ngo tuye tubwizanye ukuri uwitwari yakuru nawe abazanye igihembo ndetse avuga yuko kirya gihombo yagikuriye ndetse yajyanye na kazi nako kuba ari ambassador mani kimuntu Kofi atana Kofi atana Ambasaderi wa UN ninde Kofi nani ubu ngubu bamwita Butros oya uwo nguwo nini Butros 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 ni uwa kera cyane uwa hakurikiraho Kofi nani bivuga ngo isimba Alliance nta muntu umuzi hakurikiraho inde Ban Ki-moon hakurikiraho Tedros ni umunya Ethiopia yari yakuru muri abo ngabo mu Rwanda ku kimu Rwanda batasizemo umwera ase muhe wode yahuje buretse gato rwose mbe umugize yahuje ibintu bidahuzika ngo ni igihembo ngo cy'umukinnyi ngo mwiza w'umunya wa muri East Africa ariko muri interview akavuga ngo nakubwiye nabi cyane yego yego ariko na wabanza yicare agiye kwiga icyongereza ntabwo twibagiwe ibintu yavugiye muri arena ibintu yavugiye muri arena ibyo yavugiye muri arena yaratwigishije muri arena ajya mu yavuga iki yaratwigishije hi guys this is Yochi our fan ari yakoze ibara ryo kuvuga ngo yatanze igihembo yamara guta ngo igihembo bampaye ugifitanye isano nk'uko ni ambasaderi wa UN si nibyo bintu bihuriye aho uri ambasaderi wa UN se muri filime aha yego kereka ari ambasaderi wa UN muri filime oya ariko nyeka ko inshingano afite muri UN zitandukanye n'iza filime ariko atubwiye ko aricyo gihembo yabonye ariko ko nzi yuko ambasaderi abahagarariye inyungu z'ikintu runaka ku isi yenda kucyanga mu kindi gihugu nonese ari yakuru kunyamo nayibera mu Rwanda ambasaderi kwanza ijambo ambasaderi avuga iki bisobanuye ambasaderi bo kuri radio ngo ambasaderi bo ku kibuye papa mesize igo bo kuri radio Rwanda kandi nasi mu gasura ariko rero akaderesi mu gasura abahagarariye iyo radiyo Inyamirama Inyamirama ariko ngahamagara yari yatsinze
Agizwe umwere
ruvuze ko amagarama y'urubanza aherera mu isanduka ya leta. Ni fota ku mavuta ubwo yari yarizwe na ntunguza na nanopja. Nicyakwerekana nk'abana nani mu byihoreje. Ubwo umuntu azajya gusita nawe nk'uko niba yafitanye bifuriya n'ubundi nawe ngarimo kuko mu bantu yataginze arimo namuyoboke ibintu byo kuregana nk'abana mane tubye kera umwana niwe waserebekaga muri gukina akahita yiruka mama rero tubigabanye no kurukwira mugenzi wacu rero ubita muri ndahabire uyu munsi ngo ari kubarizwa mu gihugu cya Canada ndetse ngo binagwe kuba azagaruka ikigali ushaka kuba azagaruka gake gashoboka twabyakiriye gute man ni byiza cyane bani byiza cyane kuko umuntu agakora ubukwe mwibanga nabimenye kera nari n'inshuti ejo bundi nawe yabirangije nagiye ahantu yakoresheje impeta nyine ndamubona barimo kuyimuha shize kinini nawe yateye ivi undi mushuti ni byiza bro umuntu ashaka kuba yakora umuhango nkuriya kandi abantu bamenyereye neza ko bagomba kujya ngo utaze n'indi muntu umwe bese nani foti naso ikakabuze isi ndayishyira hanze ngo imare iki mbese abantu babujemo batsu telefone oya ni ukubabwira amafoto nzayabaha ugashaka umuntu wabwira ati ntabwo umuntu mwemerewe gufotora si fomiye se ziba zihari ubundi kuryo n'abantu bafata udusinapu babura twice ariko kari ugusezerana hari abantu bo muri famiye nawe niko bizagenda njyewe narasezeranye nani byo waruzi nawe yarabirangije kera njyewe mfite umugore n'ubundi nta birenze ahubwo reka nkubwire yenda ikintu gikomeye Irene ni umwe mu bantu bavuye muri industry nyarwanda bakaba bagiye neza batavuzweho ibibazo byerekana imico mibi sibyo ubusikama ntabwo ni umuntu wagerageje gufasha abantu benshi cyane duhereye kuri Dorcas Vestina tukajya kuri Rutambi Niyo Bosco n'abantu benshi noneho Niyo Bosco buriya ibi bintu byiwe ubona yuko harimo n'Imana sibyo impamvu urabona ko amaze gupfusha mama we mu minsi ishize buriya ni nk'Imana iba yavuze ati reka ubanze usezere mama wawe umuherekeze neza noneho ubundi nawe nkuhindura amateka nkuhindura amateka urumva yuko Irene ubundi ibintu bye byagendanye n'umugisha kandi burya mana umugisha uva mu gukora uriya muniga yarakoze tureke iyi bora bita the choice yavuyeho niwe wayihirinze sari ifite ibihumbi magana atandatu emu Irene yashyizeho nka magana ane gusa se reka tuvuge magana ane desa wenda byavuye ahandi emu Irene yaravunitse cyane ariko mana iyo ukoze urahembwa bro mana iyo buriya reka hari igihe n'ubuntu wakora wenda abantu ntibakumve abantu ntibagukunde ariko imana iraguhemba bro kandi imana bajya bavuga ngo umugambi w'imana ntawawuhinyuza ntibibaho niyo wanyitega ndi bujye gufata miliyoni Remera imana yayingeneye nano nahakorera impanuka nkagenda n'amaguru nkasanga miliyoni yanjye ngiye imana ikintu yakuvuzeho ntabwo kijya gihinduka ngombwa kwikanira umugisha wundi buriya bihita bigaragaza sibyo kuko Irene yagenda atarashyingura mama we tekereza wenda mama we akitaba Imana amaze kugenda byari kumugora kugaruka kumuherekeza ariko aka kanya yari yakiriye already yaraniyakiriye mwabonye ko yanakomeje n'akazi sibyo ni ukuvuga ngo ibintu bye Imana yarabipanze mani uriya muntu igafite umugisha aka kanya asize ikitwa ngo ni platform ikomeye ndetse abantu benshi bagiye babona yarukirisa abanyamakuru bandi batangira kugira ngo wenda ashobora kuba ari ugucika intege cyangwa se ari ukuba agiye kubiharira abandi bantu ariko ntibakamenye yuko agiye kugenda uyu munsi urabona bari abantu nyamakuru ya Chris cyangwa se yazanye kuri ya platform iracano bazayishobora cyangwa se bazayiteza imbere nk'uko iracano yarayishoboye kuba yayikorera cyangwa se yayishobora muhe nta muntu ukora nk'undi cyo tubanze tukemeranye buriya uko nkora ni gutya nkora niyo wazana undi muntu nganyigeho ngo tube twicaranye areba uburyo nkora biragoye nk'uko nanjye nta undi muntu nakora nkawe
ntago najya ngo mvuge ngo bazakora nkuko Irene honestly speaking ntago ntago bajya mu kirenge nta na kimwe cyaka mwabonye performance mfite ahantu bagiye bakora oya nta performance urabona bazayikorera cyangwa bakayigira Philip Peter yashakishije abantu basimbura Irene yarababuze kandi bose baranyuze hariya koko so ngiye ikintu kimwe nakubwira aya basizeho kugira ngo Chanita beraho umvara uravuze ngo ni indorerezi oya ariko mana nta muntu ugisimbura undireka urega buri mu buzima ntitugeje tuvanga ngo yaramuse agusimbuye gutariko hari uburyo wasekaga hari imyenda wiyambariraga hari inkweto wiyambariraga hari uburyo wuzuraga n'abantu hari uburyo bagukunda Bro, ngese koko buri Adani Rurema yaganiza nka nyambo koko ikigano kikaryoha nkuko tujye tubumva nagari wowe none se umuvandimwe yago ntiyagerageje inshuro nyinshi ngaza nabantu abantu umusimbura cyanze bose hajya hanyize no hanyize nuza hanyize kido Leandre azanuza kido nayo biranga kandi uri gaburiya none kizi platform zacu Mano mane babara maze kugufata. Nuko vuga ngo abantu baje iyo baje bagukurikiye. Ni wowe pe. Ntago. Kuko uzarebe nkuwe yemereye navuze mu gitondo ngagiye gushinga YouTube channel nshyashya. Bushobora kwira ifite 150,000. Kandi ya ndiye yiwe ikorwaho n'abandi ntirebwe. Nuko mane ni kicyo. Ikindi nanone uzarebe nka Isimbi TV. Isimbi TV ntigira abantu miliyoni. Ntutangazwe n'ikiganiro cyagire mu 20 cyangwa 17. Nibaho se ibyo biganiro. Nicumo. Ora sobanura gute ko kiga cyane fite miliyoni 300 ari yagira abantu bisakimaze kugurwa n'abantu 1,000. Nuko hari abantu abo baca abo iyo cyane iba yubaka. Arayigerekana cangana n'umuntu mane. Nese wa mugani ufite miliyoni ya views. Reka nze nkwereke. Kanze nkareka abantu. Ufite miliyoni. Isa ufite abantu 800. Abantu babasinzira. Hajya ari genge ndira. Ubu muri gurizwa n'iki? Ari genge ndira. Nanjye ayinge genge ngiri abantu. Do. Do. Ubumbi 25 mezi atandatu kandi ufite miliyoni. Ubumbi 70 ubumbi do man. Nyine. Abantu babarasinzira. Ntabwo nzi uburyo bigenda. Ngiye YouTube ngira ncanga reka ndehe umuvandimwe. Man ni YouTube man ikintu cyane ikintu. Uchita utajya predicting dore 2027 sibyo 28 to amazacu 19 ven sibyo nago kingiki cyarenga iki ngiki nago cyarenga 140 kibaye gikabije nago cyarenga ariko hari ushaka kuza ngaha bigata biba nka 100 yego reba nkabanga 97 mu munsi reba 2019 97 ku munsi uko uvuga ngo nta na impulsa ibiriho pe impulsa ubwo rero man YouTube ni imwe mu bintu mane bicangana umuntu wese areba akavuga ati bundi wari bwa gukora ikiganiro zikugiye gukubita miliyoni ukabyuka asanga ifite abantu 8 rero wundi ari ikiganiro asizeho ubwa mbere ko byari bimbayeho reka mbatere story n'ababeshyi ndiryamye sanga mu masaha n'igifite abantu 70 n'abarindwi bitansiba bitansiba yego n'ubwa mbere ibyo rimbeho kuva natangira gukora kuri YouTube 70 n'abarindwi amasaha hano nta n'icyumweru giceyeho kwica n'ibihumbi 100 birenga 70 n'abarindwi bro nayisensiba yakumva umuntu hamwe ngo cyakigana uko nakibona se ndavuga nanjye sinzi aho kese ani YouTube ni kimwe ni hamwe muhandu utamenya. Fenomene igoranye cyane. Kuri inkuru utakeka ukabona igize 200,000, ukora inkuru wakeka guzi kuri bire ukagira 300,000, ukora uzana umuntu uze kagiye kugufasha havuye ya performingaga bikanga burundu. Mana YouTube ndi acanganye. Ako nakubaza. Tariki ya 18 ni igihe dutegereje kugira ngo tuzumve uwitwa Jean Paul Ngundineza ari gusomerwa ndetse twize neza ko ashobora kuba ndazaura azasubizwa igihano cyangwa se wenda akaba wenda yagabanyirizwa igihano nk'uko amategeko wenda ashobora kwenda bigena ngiye kwenda ku myumvire yanjye iki hari n'irimo kwibaza kano kanya ese koko hari amakuru avuga yuko ashobora kuragamba n'abanyamakuru bagenzi be ese koko mu banyamakuru bashobora kuba harimo ikintu cyitwa akagambane Karim oya ukurikije ibyatubwiye cyangwa ukurikije uko avuga yumva uvuga ngo ari umuntu wagiye arashyoshyoreza ajya kuvuga ibitari ngombwa ajya kuvuga ibitari ngombwa nibirumvikana ariko
ntago umuntu yakugambanira nawe udafite mu ruhare reka gutyo subona wa nakugambanira nkavuga kuri Nyamirambo uri Kicukiro oya mbere na mbere twemerane yuko Jean Paul hari ibintu yakoze kandi amakosa yakoze niyo yatumye ajya hariye yego ashobora kumugambaniye yarafite ahahera nuko twavuga gusa nibutse yuko mu rukiko abantu bagarutsweho ngo ngo ni inkuru yakoraga kwa Jaras no kwa ngo no kuri 3D TV Plus iyo byagarutswe ku rukiko kandi abantu bamukoreshaga n'undi bari umwe n'ubundi ubwo ni Jaras n'uwitwaga Iminyawe ariko waje kuvuga ko ngo Jaras nta kibazo bibafitanye ikibazo ngo kiri kwitwa Iminyawe ese koko birashoboka ko umunyamakuru yagambanira mugenzi we na yeso baramugambane na nanswe twebwe kubicetara bane kugambanira muhi mane namuntu takugambanira ku mafaranga se cyangwa oya bitewe ni inyungu afite bwo gushobora umuntu ashobora no kugambanira n'amafaranga tuzi neza ko abagabo bapfa umugore n'amafaranga hakaba namugore urimo akaba n'amafaranga arimo bapfaga iki ntago mbizi ubwaba barije Jean Paul naramuka afunzwe nabe nzicara nkabimubaza koko niba ari byo nahe nimubaze bari kumwe batubwire icyo byagenze ariko bro hatazajya n'umuntu ukobeshya ngo nta muntu utakugambanira ahubwo udekeka ni ukugambanira rega umuntu ukugambanira naho ndubukuzi ese ubu twaba duhera imwe nka ukangamba ntuzi mu rugo ntuzi ngo abantu tugendana nabo ntuzi ngo ntahaye amasaha ntuzi ngo wenda ahantu njya nkunda kwicara ngiye kwinywera fanta ni hehe ntuzi ngo umukobwa dukundana ninde none se wangambanira uturutse hehe naba bose dukorera nabo ngo hari igihe ngo nabo babakasa mutwe ugasanga ngo amakesi yacu ntabwo agomba kuyitambikamo uheta bigaranzura bagahita bwa ati komeza ibyawe yanjye hari umubosi nakoreye nanjye arambwira ngo ribu niba gukenera ntabwo nzahaboneka nta nubwo ntabwo nzaba nkuza icyo gihe ya kera ndabyibuka ntamubwira nta kibazo ariko sikweze kumwe mpita mubwira reka njyeho bazitaba ribu nakoze ikosa umuntu utinyutse kukubwira gutyo nta kibazo hari n'igitangazamakuru abantu bandikaho yego ariko bakaba barabwiye abandika yuko ibizajya bicaho bazajya babyirengera ariko nibyo bagataba bati mu gihe habaye ikibazo runaka kagiye itangaza amakuru cyacu ariko babicereye ibyo bintu nabyo bane babite n'ubugome na ndetse n'ubugome bwo mukifidita wenda babyirengera none se nange ndi umuntu bro nkuko bose wanjye uwo mu bose ari umuntu nange ndi umuntu basi wanaza ahubwo wenda uri na bose washyiramo n'akaboko inyoroshyo zikabona ushobora nko kuza ukavuga ati nuko ako kana mukababarire pe n'uwanjye ariko bajya bambona ese undi bose we n'uwuye donyi niyo kese bumvishe ngo yaravuze ngo ntagire ikosa akora ngo azabyirengere kwisha amanene bahita bavuga ati wa muntu ese ubwo urumva ubwo ubundi barahembwa uwo muntu umane ntabwo abari inshuti yawe kandi ubundi umubosi agomba kuzamo n'akantu kameze nk'ubushuti nibyo mwana ariko ejo Jean Paul inshallah tugana ku musozo ni irihe banga cyangwa se kuyo ko uyu munsi hasigaye hagaragara ibyaha bisigaye bikorerwa wenda kuri zino social media dukoresha cyangwa se kuri zino platform dusigaye dukoresha ni irihe inama wagira bano bantu bitwa ko bagomba kubyaccess nko kubera ko uyu munsi ashobora gusanga hari umuntu uyu munsi hari abantu bitwa ko bakoresha zino mbuga nkoranyambaga ariko ugasanga barakuraho ibintu bidahwitse cyangwa se ibintu bitari byiza ariko batazi neza ko bino ushobora kuba birangwa n'amategeko bakoreraho nibibareba nge ndetse ngira ngo nkubwire ngo nese ndajya ntabwo ndi bujya mu mutwe w'umuntu ngo njye akabyuka mu gitondo agomba gucinga ngo agomba gucinga ngo cano niba ari cano niba ari nzana utazi no kuyikereya mpamagare n'ubuntu nzayimufungurira ku buntu ejo yajya mu kibazo ngo njye ngo ndi umuvuroga oya sigeze twa ngo nabavuruka mu Rwanda mani byo ngibyo ntago bisana nazo zazutukane ngo njye ngo ndumuvuruka ngo nago ndu umunyamakuru oya numuvuruka wese okay ngo ugende ufate status yawe ya WhatsApp wandike ibintu bibi nari uraza kumbwira ikindi yandikeho nyine WhatsApp application dukoresha muri communication sawa bandi byo ngibyo
nebuje mu hano ubuse igihe umuntu abamaze ako hamagara tora turi namabuye nta gikosori bwa gukoresha n'abantu rugurukosori bwa gukorera umwe mane shimwe mane uhimbazwe uhabwe cyubahiro ya kabisa byo byose wenda bari badukurikiranye nizo topic bashaka kugira ngo ndatuganire wenda abantu tumaramatsiko cyangwa se tungurana ibitekerezo kuri izo topic nima ushaka kugira ngo mbashimire kubwo umwanya n'amasaba yagiye ariko uragura icupa cyabara cyarinwa fanta man fanta gure seguri yo mbaro rwose ibyo turaza kugira nyuma y'ikiganiro nabantu nk'umutukurikiranye birarangiye ubwo reka nahe nge kuryama Kristo ndagushimiye cyane wakoze cyane muhire Big Man nawe wakoze cyane ndagaciro gukorana namwe